Ya muraho neza bakunzi ba channel twe gusa TV. Ya mugire umwaka mushya muhire wa 2024. Ya ndizera ko mwese mumeze neza. Ya. Rero nje muri aka kanya kugira ngo mbabwireho gato ku makuru yende umuntu yaba afite tugendeye no kubyateganywaga none. Ya muzi ko ubushize twagiranye ikiganiro n'umwe mu bayobozi ba SIIB ku rwego rw'igihugu witwa Marite, hari amakuru yaduhaye muri rusange atubwira ko cyangwa se bateganya ko ku itariki ya mbere ndetse nko byavuzwe mu matangazo ya Pay Network yuko ku itariki ya mbere ibi hazatangira kubaho by'umwihariko ibintu by'igura n'igurisha dukoresheje GCV dukoresheje Pay Network mu rwego rwo gushimangira igiciro cya GCV ndetse ni nako bimeze buri wese agomba kubikora nubwo sibyo itazabikora ariko ntabwo bivuze ko bitazakorwa ntabwo bivuze ko sibishobora kutabikora ndetse ndabavuze ko kuyambere batazabikora ariko abandi bose bo buri mupionia wese arahamagarirwa kwitabira igikorwa kigura n'igurisha na mugenzi we bakaba bagura inkoko bagura isukari bagura iki kugira ngo turusheho kuzamura no kwemeza kiriya giciro cyemejwe n'abagiye baduhagarariye i Beijing mu Bushinwa kiriya giciro twebwe tutagishyigikira nta sinzi uko bizagaragara muri make. Ya ni muri urwo rwego rero ngira ngo amajwi ya Bosco nkuhagarariye SIIB mu Rwanda ahereye ku gusobanura ibyo ari byavuzwe n'uri ya Burundi avuga ko iwabi Burundi hari inama yabaye avuga ko hari bizakorwa runaka muri bwumve mu majwi ya Bosco kumbuga nkoranyambaga ayo majwi yanyuzeho ariko Bosco byatumye afata umwanya wo kubisobanuraho ndetse nasobanura ko kuya mbere nta bicuruzwa bazatanga batazakora igikorwa kigura nigurisha. Ya ni muri urwo rwego rero nanjye fasha umwanya yo kuza kubivugaho kubera ko twari twabivuzeho ndetse n'umwe mu bayobozi ba SIIB mu Rwanda Marite yabivuzeho yabona umwe ari bakuru wa rutonde ariho ndetse iyo gahunda yari ihari ahubwo ubwo muri make gahunda yarahindutse. Yes gahunda yarahindutse bitewe se nuko babona ibintu cyangwa se bakaba ari nabwo Bosco kwaje kuvuga ko bazagira icyo bakora by'umwihariko ariko open mainnet ibayeho murabyumva mu majwi yiwe. Ya rero kuba Marite yabivuzeho yenda ariko babiteganyaga nyuma bikaza guhinduka aho ngaho ndumva nta cyakirimo nta niko seririmo nubwo bamwe mu ba YouTubers babyitwaza bati byari ibihuha byari ibinibi balabala ndizera ko Marite ari umwe mu bakozi ba SIIB ntabwo Marite yari buzano ngavuga ibihuha gutyo ahubwo burandi gahunda zaba zarahindutse rero muri bamwe mu ba YouTubers barangwa n'amashyari n'urwango bakumva ko baharabi kuko bishakiye ngo SIIB ngo barayibeshye ngo barabe Marite se ntabwo ari uwabo ya ndizera neza ko rero bamwe nk'abo ngabo ntabwo ari byo ubu se noneho open mainnet ibaye yenda SIIB kabihindura nabwo ntikore nabwo ntibitaga cyaze kavuga ati ngiye nabivuyemo ubwo subwo nabyo mwahita muvuga ko byari bihuha ahubwo icyo giye wafata ko ari gahunda yahindutse ndetse ari byabaye mu bushake bwabo sebyo yaho ngo ndizera ko rero turi kugendana neza nta kibazo gihari iyo abantu bahinduye gahunda ubwo nyine baba bayihinduye kandi uretse nk'ibisanzwe nk'igikorwa ahubwo cyagombaga kujya mbere SIIB yakabaye ku ya mbere igaragara itangira ibikorwa cyangwa se bagira icyo babikoraho ariko bitewe n'uburyo kiyenda bo muri bo hari ibyo bafashe umwanzuro wo kuvuga ko bazabikora uko permanent bayeho nabo ntacyaha bakoze nawe ushobora kuvuga ngo nanjye nzagira icyo ngura n'icyo ngurisha ariko permanent bayeho n'uburenganzira bwawe nubwo byaba byiza nkuko Dorisin abidusaba nk'umwambasaderi wa GCV yuko byaba byiza dukoze amatransaction dukoze igura n'igurisha muri ibi bihe kugira ngo turusheho gushyigikira kiriya giciro cya GCV rero ubwo abandi babivuga ukundi bakaboneraho yenda se bakumva ko aribo baba mu muhanda bonyine bakora bonyine cyangwa se bagira ibyo babwira abandi bonyine ntabwo ari byo ariko ibyo ubwo abantu bajye bemera bahore bitegura no kumva ko bagomba gukorana n'abandi gutyo muri rusange ya rero ubwo nenda bashyira amajwi ya Bosco ubwo
sibi nitazabwi ibicuruzwa uzabigura na mugenzi wawe uzabigura na mugenzi wawe nta kibazo kandi kubyanye ndakose ntabwo open internet izaba hatari abandi bagenda batanga ibicuruzwa bazaboneka bazaboneka kuko abantu benshi bakeneye kugura bakoresheje payi zabo hari nabandi bazabagomba bahari bakeneye kugurishwa byagenda agenda kose nabo bazagenda baboneka kuko nago tuzaje tugera muri open internet mu Rwanda nta bantu babonetse bagura n'abagurisha nabwo sinzi twanagaragara nabi kamemo twabaga twagaragara nabi ahubwo bworeka abantu bakomeze bagerageze babyumvisha abandi bafasha abandi kugira ngo hagire icyakorwa mu rwego rwo gushyigikira GCV ya buri wese arasaba gushyigikira GCV ngirango n'abantu twagiye tuvugana mu minsi yashize bampamagara bamvugisha nabasabye ko icyiza ari ugushyigikira GCV buri wese ntiyumvemo ko agomba kugura gusa ahubwo nawe agomba kugurisha kugira ngo dushyigikire GCV kiriya giciro cya GCV kibumbi 313.59 ya muri iyi mihanda riri mihanda yose ibamo ibamo abantu babi ibamo abantu beza ibamo abanyeshyari ibamo abanyarwango ya haraba YouTubers ba muri bibya pay network sinzi ikintu bamaranira ubundi pay buri wese afite zera niyo wagira pay imwe niyo wagira pay 5 ziraguhagije izo zizakugirira umumaro ukomeye izo zizagukiza sinzi byisi sinzi ibindi bintu abantu baba barwanira bapfa bagira ishyari aba bavuze ibi aba bavuze ibihuha aba bagize bate bariya n'ubunyamwuga buke n'ubunyamwuga buke mu itangazamakuru n'ubunyamwuga buke mu mibanire muri societe sibyo byumwe ariko ukaba wasanga ukabuhagarariye societe runaka cyangwa se waba uri n'umupasiteri ariko ugasanga nta rugero rwiza utanga mu mibanire ni ikibazo aho guhuza abantu urabaryanisha aho guhuza abantu uragaragaza urwango ya byaba byiza rero icy'ingenzi dukoze icyo tugomba gukora tugafasha bagenzi bacu mu gutera imbere mu kunguka mu kunguka ubumenyi ubuse urugero hari n'abantu ubwo bagomba gucika ku ngeso y'inuza ku ngeso yo kuvuga ikintu nibagenda nabo ntibagishyire mu bikorwa ukabwira umuntu ati uzamamagare kuri telefone ngo ubufasha yarangiza wahagera ugahita umucumbi 20 kandi avuye mu ntara agusanze Kigali umubwiye ko ari buze ukamufasha ku buntu yahagera ngo ugahita umucumbi 15 20 kandi nta nitege afite yo kumutana kama ibyo nabyo ntabwo ari byo kandi abigira gutyo aba bashagora bikabandi nibo bameze gutyo kamemo ntabwo iyo mica ariyo rwo nayo bayicikeho mbere yuko bashaka kwigi ya reka rero tugerageze tube muri uyu mushinga wacu dufasha abagenzi bacu ufite ikibazo umufashe aho ushoboye udashoboye uyambaza abandi nuko ya naho ibintu byigura nigurisha birareba buri mu pionier wese SIIB yitabaho ntabwo pay network ari bubeho mwere kumva ko SIIB mu gihe datanze ibicuruzwa ibintu birangiye ibintu bicitse oya ntabwo ibintu bicitse ntabwo bicitse n'umushinga batanye muri gatondo uratsinda ariko ufite ibyo uri gutegura bafite ibyo bari gutegura bafite n'igihe bazabisoreza genda igihe batekereza ko ushobora kubisozamo ntibyakunze kuko muzi ko SIIB iri mu Rwanda iri no mu Burundi bafite icyo bari gutegura kandi uko bigenda kose bari gutegura ikintu cyiza nubwo mu gihe umwe muri bo nubwo mu gihe batekerezaga cyangwa se cyavugwaga bitakunze suko habayeho guca nk'amabere ya reka rero dutegereze twihanganye kandi ibintu bizagenda neza natwe hagati yacu nk'aba pioneers twabyumvise tukagira imyumvire myiza ubwacu turihagije tubaye tuzi neza agaciro ka pay network tukamenya agaciro ko gushyigikira GCV ubwacu twaba twihagije tukiriwe tujya mu dushakisha abandi bandi uretse ko n'abandi bandi nabo bazadushyigikira kandi bazatuba hafi ya ni kuri iyo mpamvu nkoze iki kiganiro kwari kugira ngo mbahe umucyo kuri ibyo ngibyo bamwe mu ba YouTubers ba batari iminsi mikuru bakajya muri bla bla ubwo kwari kugira ngo nabo bumve bamenye uko bazajya bakora inkuru zabo ukore ibyo wasomye ukore ntuzi ya byiza cyane rero ubwo murakurikira Bosco kuri ubwo busobanuro yatanze ahere kuri Burundi wari wavuze byinshi ngo SIIB hari ama company ngo yagiranye amasezerano hanze kandi sinzi nabyo Bosco yavuze ko atari byo uwo mundi yavuga ko ngo hari na Maria teranye wabo ngo ariho yari yabikuye ubwo ntitubize uko ibihe bizagenda bishira
tuzagenda turushaho kubona ibintu bigana kandi inzi neza ko ngirango buri wese kwabizi bizagenda birushaho kuba byiza bizagenda birushaho kuba byiza sawa mugiriye byiza ngaho ni mukurikire icyo kiganiro muraho nshuti zacu tubifurije mwaka mushya muhire wa 2024 ni Bosco ubasuhuza DMD wa SIIB Rwanda hari izi voice note ziri gucicikana z'umuvandimwe wo mu Burundi wavuze ku nama yabaye muri komini imwe hari ya mu Burundi avuzemo byinshi byavugiwemo kandi iyo nama avuga ko yari ya SIIB network ihagarariwe n'abantu bamwe na bamwe b'abayobozi mwihangane ngira icyo mbivugaho kuko ntekereza ko ndi umwe mu bayobozi ba SIIB network kandi mba nkurikirana buri kimwe cyose gihari ndakizi SIIB network ntabwo ibi bintu uyu muntu byose yavuze bihari cyangwa se ari ukuri SIIB network nta masezerano cyangwa se nta mabanki yari yasinyana nayo ko bagiye gukorana SIIB network yubatse SIIB bank ku izakoreshwa ariko ishobora kugirana amasezerano n'izindi banki zo mu bihugu ariko habayeho open mainnet gusa rero nta masezerano yi ya aho ngaho umurundi we yari yavuze ko ngo ubu ngubu ngo SIIB network ngo yamaze gukora kugirana amasezerano na company zo hanze ariko hanga Bosco we arabinyomoje yes arabinyomoje umurundi yaravuze ko ngo bari babikuye ngo mu manama ngo yari yabaye izo audio nari nazibonye ari nyinshi ariko ya hano barabinyomoje Bosco ari kuduha umucyo igeze abaho hagati ya SIIB bank n'izindi banki zisanzwe nayo mutu babarire mwe guteza butiyaje hatavuka ibindi bibazo birenze uko abantu babitekerezaga ugasanga ibintu bigiye kuba ibindi bindi kandi atari ku bintu bimeze icya kabiri hari aho uyu muvandimwe yavuze ko SIIB network ifite abenjeniyeri bakomeye baturutse muri Amerika bagirana amasezerano yanditse ndetse ko bazaza ku itariki 15 bagatangira kubaka amazu bazaba ari abakozi bahembwa n'ibijyanye n'umushahara byose byagenwe ibyo si ukuri ntaho bihuriye aha ibyo rero bya benjeniyeri nabyo uwo murundi yavuze nabyo ngo ntabwo ari uku ntabwo ari ukuri ya kuko yenda bavugaga ko SIIB hari gahunda yo kubaka amazu biki n'ibiki ariko byose uri kumva ko gahunda ihari nuko byose bihari nyuma ya open mainnet ari bwo hazabaho gushyira mu bikorwa ziriya gahunda zose zigendanye haba no cyane cyane nko kubaka amazu reka ubwo dukomeze tumwumve bose ubwo ari kubitangaho umucyo ibyo si ukuri naho bihuriye kandi mu byakire gutyo ibikorwa bya SIIB network nibiba cyangwa bikaba bigiye kuba bizajya bitangazwa cyangwa se muzajya mubibona mu buryo bumwe ushobora kuza mu nyandiko iteweho na kashe ndetse bishobora no gutangazwa mu buryo bw'abayobozi bazwi bakaba aribo babyitangariza ku mugaragaro mukamenya ibikorwa bihari so rero ibyo byo kubaka amazu lokenza zo kwa mbere nta bihari he kugira ubyishyiramo abantu batangire vita yarishe bivuga ngo rero niba ntanzu wari ufite uvuga ko ngo utegereje ko SIIB network ikubakira inzu muri aka kanya ibyo bikorwa ntabwo biragera ibyo bikorwa ntibiragera mu gihe byari no mushinga wa SIIB network uko byagenda kose bizabaho nyuma ya open mainnet yes ntagiye wishyiramo ngo mbere ya open mainnet ngo SIIB igomba kumwubakira inzu no ya hano ari kubisobanura neza mu bikurikira cyangwa se abantu batagire basesagura ibyabo muri iyi minsi mikuru ngo SIIB network ngo igiye kubaha amafaranga cyane ko araho yavuze ko ngo SIIB network cyangwa se ngo kwa timu sinzi uko yabivuze yavugaga ko ngo SIIB network ngo izajya ya yavuze ko ngo SIIB network ngo izajya inabaha amafaranga aho rero
ya ahanga uyu murundi na uyu mundi rwose nawe yakabije yabeshye ntaho SIIB nitu akageze avuga ko izagitanga amafaranga gusa mu makuru tugiye tuzi nuko tuzi ko hari uburyo ki na SIIB izadufasha mu buryo ki bwo gukora mama mu buryo bwa banke kwa kundi niba yenda ari payiru naka twagenewe nke yarunaka tuzaje dushobora kuzagenda twemererwa ku kugira ku munsi yuko ushobora kugenda uzisitokamo nyuma ukaba wazikoresha icyo ngicyo ryo tuzi cyavuzwe kandi na SIIB ndizera ko icyo batajyaka nariko nta gahunda yo kuvuga ngo SIIB itanga amafaranga asameza ati ni HCRS ni kuruwa ruje se kandi niyo miryango nayo ndizera neza ko idatanga amafaranga ya rero aho ngaho harimo harimo gukabiriza reka dukomeze tumwumve bizaje baha amafaranga umuntu kazaba yemerewe kubikuza miliyoni 70 vraiment ariko se ubwo utabeshye ubwo miliyoni 70 miliyoni 70 ubwo uze ya miliyoni 70 zo ntabwo bishoboka nta nubwo bizashoboka aho wabikuza miliyoni 70 burya ni kwa kundi ndabantu batabwiza abantu kuri nyine se ubwo kwisi buri wese yemerewe kubikuza miliyoni 70 ku munsi ubwo reka dukomeza tumwumve ntabwo nge uwo murundi rwose aho ngaho ntabwo duhuza ya bosco komeza dusobanurira none 70 ku munsi ibyo bintu ni kinyoma cyambaye gusa iyo ntaho biri nta naho byanditse so rero mwihangane kuba ngerageje kuvuguruza izi voice note uyu muvandimwe makuru yavuze SIIB uwo murundi yari yatanze voice note nyinshi numviseho nyeya ibindi da muri comment gusa nta si biragoye kabisa biragoye ya komeza utubwire byiza ko ibi bintu bikomeza gucicikana gutya bitari mu kuri nta kuri kurimo ntako ndetse n'izindi groupe byaba byagiyemo mutubabarire ibi bintu mubifate nk'ibintu umuntu yiganiriye biraho ariko si ukuri ibikorwa bya SIIB birahari pe ariko ntabwo tuzakora ibikorwa byacu open minded itaraba so rero mureke ubwaho ngaho kuri boss kaduhaye nuko bo bazakora ibikorwa byabo open minded ari uko ibaye ya ubwo nubwo ngo mbere ya open minded nta bikorwa bihari bateguye bazakoramo kiretse abaye mwimpinduka arabwo impinduka zirashoboka ko bashobora kujya gucya bakavuga ati rero bitewe n'iki dushaka gukora reka mbere ya open minded dukora ibi ngibi nabyo birashoboka kuko burya ikintu cyose gifite igihe in the future mu gihe kizaza cyose kugira impinduka nabyo birashoboka ariko we ukura tubwiye nuko nta kintu bazakora mbere ya open mainnet nabwo bagize n'icyo batekereza gukora cyangwa se bacyahinduka batubwira bishobora kuvugwa na boss cyangwa bikavugwa n'undi muntu muri bo bitewe n'amakuru yabafite ya reka dukomeze tumwumve reka dutegereze ibyo twifuza byose bizaboneka ibyo dukeneye byose bizaboneka ariko abantu birinde ibihuha abantu birinde gushushya abantu mu mitwe abantu birinde kuzana ibintu by'ibikabyo byinshi byatuma abantu batangira guta umurongo w'ubuzima busanzwe bari barimo kandi nta kidasanzwe cyabaye so reka mbifurize rero gutangira umwaka mwiza kandi mbabwira ngo uyu mwaka wa 2024 hazabamo byinshi byiza bikomeye ni umwaka twitezemo ibintu bidasanzwe kuri P Network so na SIIB bafite byinshi yateguye byose itegereje ko open mind iba kugira ngo bijye ku mugaragaro byose yifuza ko abantu bizajya habona ariko open mind yabaye ya urakumva ko rero ibikorwa bya SIIB byose bizakorwa ari uko open mainnet ibaye ubwo nta kindi gitekerezo kuri SIIB ubwo habaye himinduka n'ubundi bazabitubwira bazabinyuza kuri WhatsApp cyangwa binyuze n'andi hose hashoboka ubwo bazatubwira ubwo umucyo ni uwo nguwo ya umucyo ni uwo nguwo bwagize gihinduka bazatubwira ya ariko guhera ku itariki ya mbere nuko muri rusange ku isi yose hateganijwe ko hagomba kubaho igura nigurisha aba pioneers boss mwese mugomba kwitabira igura nigurisha si ngombwa ngo igura nigurishwa rikorwe n'amakampani runaka oya ntabwo ari ngombwa amakampani runaka kuko boyenda bashobora kuba uko bateguye umushinga wabo hari ibyo bataranuza cyangwa se igihe bateguye bakabona hari mwimpinduka kuko nanikora igihe bateganyaga ko open mainnet izabera muremu subinyuma mukareba iriya roadmap ko yari yubatse igihe mwatizaga ko ifaranga rizagera ku isoko siryo gihe ryagiriye ku isoko bitewe na challenges zagiye zizamo
Yes, rero ntabwo bavuga ngo nikorasi kuba twarateganyaga ko 2022 rizajya ku isoko rikaba ritaragiye ku isoko byaracitse byagize gute yego hari nabaretse gukomeza kumayininga ariko ndisera neza ko bari kugaruka impinduka mujye mwi abantu baje bahora bitegura impinduka cyangwa se icyo batekereza ariko kizagenda birahinduka yes birahinduka abantu nukwe kuzajya mwemera ko agomba kubaho impinduka mu kintu kuse covid ntiyaje igihe cy'amashuri twigagamo kigahinduka twese tukaguma mu rugo impinduka zibaho yes impinduka zishobora kugera iwawe ndane mu rugo ariko uhanze ntabibone no muri SIIB sho kwa rabaye impinduka iyo nda muri rusange uko twiteguraga ko kuyambere muri rusange ibicuruzwa bizatangira abantu bazatangira kugerageza gucuruza ngo bizabatari byinshi kugira ngo byaravuzwe mu matangazo muri nama yabaye Beijing nyuma yaho matangazo twagiye tuyabona duhereye nyuma y'iranama yabereye Beijing yemeza cyagicuro cya GCV ibyagiye bivugwa murabizi dore ibyagiye gutubwira murabizi muri rusange buri mu pionier wese nuko agombaga kwitabira agomba kwitabira iki gikorwa cya GCV igura n'igurisha sikomba ngugurisha ikintu kinene guhera ku gatatu y'idolari n'amadolari 10 wagurisha wagura yes wagurisha wagura yes mu rwego rero CBN ndamwiye nka company yatsinze muri Hackathon kuba yo ibikorwa byayo biteguye yuko izabikora nyuma ya open mainnet ni byiza kuko niba ibwo babona ko bazaba bari kubikora neza kurushaho kurutuko babikora mbere cyangwa se hakaba hari ibyo bakibanza gutegura ni byiza rwo ndizera ko buri wese asobanukiwe arasobanukiwe nta kibazo kindi se gushaka guharabika ukundi kuntu ariko nta mukinnyi umwe ushobora kuguma mu kibuga wenyine ngo bikunde n'uwo mukinnyi nta nubwabaho niyo bitekereje gutyo birangira bitamuhiriye ntabwo bishoboka kandi ikiza buriya sinzi impamvu abantu babibona mu buryo bwa competition nta competition nta reka turekera aho ngaho gusa ariko nyine ngira ngo mubashire kubona umucyo ubwo icyo nifuza kubabwira ni icyo ngicyo nakene niyo comment ikiganiro nyijo nka comment nicyo nashakaga kongeraho murakoze mugire ibihe byiza.